Inkweto ariteguye gukina match nk'abandi bose, ariko kugenzura nyuma mbona ko harimo ikosa ry'uko batamwanditse ko hasaba abakinnyi 20, Simba ntifite 21. Ni ukuvuga ngo ikibazo cyo kwandika Onana nicyo cyari cyabayeho. Ikindi kintu kibajwe ku mpande zombi, liste zombi ejo zari impinduka cyane ariko mu Rwanda ho icyo nabigiye kukubaza nanjye cyane cyane kuri APR ikipe reba abanyarwanda, umutoza agiye gukina n'ikipe ikomeye uko yakinnye na JKU ikipe ikanakina neza igatsinda 3-1, tubona arahinduye abakinnyi bagera nko muri 4 ndumva. Christian azamo, Yunus azamo, Shaibob azamo, Gilbert azamo na Taiba, ubwo ni 5. Byagenze bite? Uko byagenze sekundi aho bunyine sinzi impamvu abantu bibanze kuri APR ariko ntibarebe kuri Simba ngo kubera iki Simba nayo abakinnyi bakinnye muri kuri Singida hakinnye 3 gusa, kuki hakinnye Israel Mwenda hagakina Sadio Kanuti na Ngoma, abandi 8 ari abasimbuye ko abantu bibanze kuri APR ariko hari no kubanza kureba Simba. Ntabwo ushobora gukina match 3 mu minsi 5, ndumva match ya mbere kuwa mbere, ya kabiri kuwa gatatu, ya gatatu kuwa gatanu, ntabwo abo bakinnyi ntabwo bishoboka. Uwo mutoza sinzi ko anabaho, ibyo byose ntabwo yabatekereza neza. Niba ubizi ko wakomeje uzakina muri 1/4 ukakinisha abakinnyi bose imikino 3 ikurikiranye, none sizo mbaraga bazikureza 1/4. Nicyo kintu abatoza bombi basa nk'abavuganye, ariko umuntu wese uzi iby'umupira yahise abitekereza. Ni ukuvuga ngo niba uri bukinishe Pichu match ya gatatu, ugakinisha Crema match ya gatatu, ugakinisha nyine ya kipe, nta mbaraga ishobora kubona zo gukina 1/4. Ni nayo mpamvu Simba nabo bafashe bakoze rotasiyo cyane, ukinye match ebyiri wese yaricaye. Niyo kintu cyarebweho ku mutoza wa APR, sinari kumwe nawe ariko ntabwo match 3 zikurikiranye noneho muri ubu bushyuhe mu minsi yegeranye gutya ntabwo bishoboka. Byasabaga ko ikipe kandi uko APR yabikoze twageze ku kibuga dusanga na Simba ahubwo yabikoze kurusha APR, kuko abakinnyi bari bakeneye kuruhuka, kandi kuruhuka ntibivuze ngo ni nayo mpamvu bivuga ngo ikipe niba ifite abakinnyi hafi 30, ntabwo irokereta abakinnyi kuzuza umubare gusa, ni uko buri mwanya uvuga ngo ufite mugenzi we kandi bari ku rwego rumwe, nagira ikibazo mugenzi we agomba gukina. Kuko uyu munsi nta tandukaniro rihari ridasanzwe bavuga ngo hagati ya Christian na Claude n'urugero ntarihari, ntarihari cyane hagati ya Clement na Yunus, ntarihari cyane abakinnyi bose ba APR ni abakinnyi bari ku rwego rw'ejuru. Ikindi cya kabiri, nta mukinnyi wa APR igira ngenderwaho kuva ngo niba adahari ngo APR itsindwa kubera ko yari gutsindwa nk'ubu uyu munsi nta muntu wibuka ko Tadei Rwanda adahari n'urugero. Niyo mpamvu rero hagombaga kuba impinduka kugira ngo abakinnyi bazakina 1/4 baruhuke, babone umwanya wo kuruhuka. Kandi na Simba niyo mpamvu babonana batabanjemo, niyo mpamvu ba Moses Firi bari babanjemo ushize batabanjemo, Jean Bareke yari asanzwe asimbura Shomari Kapombe, niyo mpamvu yari kuri benchi, Shemaroni yari kuri benchi. Nuko bagomba gutegurirwa 1/4. Kandi ngira ngo nta cyuho umuntu yabonye cyo kuvuga ngo kanaka ngo kukipica tabanjemo, nta cyuho cyagaragaye. Hanyuma rero reka dusimbuke, APR muri 1/4 izakina na Yanga, nyuma yo kumenya ko bazakina na Yanga abatoza, abakinnyi, staff, gahunda yabaye iyihe? APR irakuramo Yanga kazu? Unatubwire ko hari amakuru twumvise ko hari abakinnyi bayo bakomeye yahise itumizaho, barimo ba Pakomezuzwa na yao yao, ubitubwireho niba ho kari byo. Nayo ko bivuga, nabonye ku mbuga nkoranyambaga z'umuvugizi wa Yanga hari kamwe
kubatumiza n'abakinnyi bayo na ngombwa ni na byiza kuko APR yaje hano igomba gukina imikino mu buryo bubiri. Ushaka igikombe narivuze mbere, ntabwo APR yaje nka mukerarugendo wa Zanzibar. Narabivuze mbere kugeza kuri uyu munsi nabisubiramo, ntabwo APR yaje nka mukerarugendo. APR yaje gutwara igikombe cya Champions Cup nubwo yatumiwe ariko yaje gutwara igikombe. Yanga gutuma habakinnyi, ibyo ni nabyo byiza kubera ko icyifuzo kindi cya APR se gutwara igikombe hano kugitwara nyine uhuye nayo makipe akomeye aho igipimo abakinnyi bawe ukabona kuko gukina n'ikizibaye za Zanzibar cyangwa Sudan yepfo bikaranye ntatandukano zifitanye n'izo mu Rwanda APR kina ibona nazo muri champion. Ano gukina na Singida ugakina na Simba ugakina na Yanga APR nakoramo Yanga gwizabishyigaje Azam izo kipe enye ni igipimo cyiza kuri APR. Kuko mu kanya tuvuye mu kujyana n'amanyamakuru icyo kibazo nakibaje n'umutoza wa APR, ese nta kintu gukina n'izi kipe eshatu arabibona gute? Biramufasha iki kuri we kwitegura faze retour ya champion? Avuga ko ari ibintu byiza nubwo bakina mu minsi yegeranye, ariko avuga ko ari imyiteguro myiza. Uyu munsi rero kuba ngo APR akuramo Yanga, yiteguye kuramo Yanga nyine, nta gukina na Yanga kubera ko ari umuhango. Ikindi kintu ku muntu z'umupira, ese uyu munsi yawo na Pakomezo Zuba bari mu biruhuko, ntibakoraga imyitozo n'abandi, barafata indege bakura bije ibazana Zanzibar, ese wabo bakinnyi bari tayari gukina match? Niba atari izina gukangisha match ejo ku cyumweru saa mbiri, ibyo bisaba abakinnyi bahari barimo gukora imyitozo n'abandi. Si mvugira Yanga ni iki, ariko hari n'igihe nyine uzana ayo mazina nk'igikangisho ariko ukayazana atari tayari bitewe n'aho bari bari. Ubwo rero abakinnyi mbonamo amahirwe cyane ni abasanzwe bakora imyitozo muri Yanga, niba nabo bakoraga imyitozo muri Cote d'Ivoire byashoboka ko bashobora kuza. Ariko mu byo APR ikeneye kireye amakipe nyine, abo bakinnyi bose bakomeye bahari bayiha igipimo. Kuko iyo Simba twavugaga mu gice cya kabiri bashyizemo basimbuje abakinnyi batanu bakomeye, noneho umupira urakinwa, noneho sibyo byo kuvuga ngo abakinnyi bakomeye ntibakinnye ntibabonetse muri match? Oya, birangira nyine ari 0-0. Soko APR ashaka kunganya, ashaka gutsinda match, birangira inganyije. Ntacyo byari bitwaye kuri APR kugira amanota ane, kuko n'ubundi APR yitsinda yagomba kuba ya gatatu. Itsindwa inganya yagomba kuba ya gatatu mu itsinda, kuko byasaba kutsinda Simba ibitego bitanu kugira ngo ibe ya mbere. Ubwo rero kuza kw'abakinnyi ba Yanga, imyiteguro yayo n'abafana benshi buziye muri stade kuri APR ni byiza cyane kuri Mapinduzi Cup. Gutsinda Yanga nabo bafana bahari, ukajya muri kimwe cya APR ikajya muri kimwe cya kane ikajya na finali gutwara igikombe, ariko intego ya APR ni ugukuramo Yanga.